Yes, turi mu kagari ka Muhira, mu mudugudu wa Rusamaza, ku mudugudu w'icyitegererezo. Ngira ngo murabireba iyo foto tukinjira muri rond-point, ukuntu bimeze neza cyane. Ni hino gato y'uruganda rwa Pfunda, ahantu tubazaniye ubuso 875, ubuso bwiza kandi bufitemo n'inyubako. Hari ikibanza kigari ushobora guterekamo inyubako nziza, ndetse hakabamo n'izindi nyubako ushobora kuvugurura cyangwa ukaba uri kuzibamo. Mbere y'uko tubabwira ibiciro, reka tubanze tubereke mu buso imbere y'inzu iri muri iki kibanza. Yes, murabona ko bwa buso bwose bukora kuri rond-point, hahandi tuba duhagaze. Burya harimo izingiro ry'umuhanda. Dore ni hano, aha hose harimo. Hano honyine harimo ikibanza, ni mbese ibibanza bibiri, amazu abiri yajyamo muri ubu buso bwose. Mumbwira ute ko mwabuze deal? Buri munsi bazanira ibintu bya make kandi byiza, ahantu heza. Nababwiye ko hano turi ari muri wa mudugudu w'icyitegererezo. Iyi nzu ifite ibyumba bine, ikaba ifite n'indi iyunganira inyuma. Ntabwo twabigezemo kubw'umutekano wacu, ariko reka tubereke inyuma hose, muzaze mufite amakuru yuzuye. Ni ukuvuga ngo urakomeza hirya kuri kiriya gatuwarete mureba, ubu bwose ni ubuso. Uru ni urukuta rw'iyindi nyubako igabanya iki kibanza tugiye kugurisha kirimo inzu, ndetse n'aha murabona ko harimo andi mazu inyuma arimo ibikorwa. Kuri miliyoni zawe zitari nke, zitari na menshi, kuko miliyoni 35 ni urucabana. Muyazane mwihuta, mwigurire ahantu heza muri Rugerero, ku muhanda hafi na kaburimbo, muri metero 15 gusa. Nababwiye ko ari hafi na rond-point y'umudugudu w'icyitegererezo. Ibihe byiza, turabakunda cyane. Yari GC, navuganaga n'uwitwa Gadi. Turabakunda cyane.